Nana. Bites. Nibyiza. Meze neza. Narinje. Waruje nona? Cyako nawe dutunguye nawe rwose. Dutunguye. Kandi twari twarabivuganye. Ntitwarabivuganye ariko nyine no kumbwira se kuje. Okay, ntacyo ari ku ibyo bikapu bijyanye hariya. None wowe ngwino. Ko kubanza kajya mu nzu kajya kobana na rwose. Ako nana nawe ubuse ukahita wijira mu kizu. Ntabwo ukuntu ameze neza koko. Ntabwo umeze ne oya. Okay, ntumeze neza ntakibazo. Ako nanye nyihanganya nk'umuntu waguteguriye banze nkujyana n'akantu urya kantu umwe na kandi kuhe na kichozi bitu kwa watu wikura yeye mwagaruka njine mwagaruka musanga njine mwanzi mjikuna umva umva rate chini ndi mwanda kumgiye uwe nye merira tujane kumuhanda akusana hachino kumbi uribu sanjile nanje umuti wande kuhe na kwa hivyo kwa hivyo mwanzi mwarene suku ndewe kundu mwanezi ok ok nana nanze kubi kumgira aliko yowanje harasana nasi harichibazo ndajuma kwa hivyo suku kandi bjerimo nibjendi mwanda anga huku uura kuri urakora isuku ari bwo kiza ndashaka winjire mu nzu imeze ariko cyose n'iziki nakibaze egana na kufana cyane narabikoraga no kutabibonaga ahubwo wowe muzungu wowe genda ukore kuri isuku ubwo n'ubwo koko turagiye ubikore nkuko twabivuganye eh ndaheza mbikora sawa sawa mwana wanjye ahubwo wowe wowe ngino nkwereke uwiteka imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukura mu rubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu uwiteka imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati he baby mbara ahantu hasomye ahantu hasomye nageze hano uwiteka imana ishyira umugore uwo muntu aravuga ati hasomye uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye ni nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo oya uri kuvuga nk'ari kubwira uyu nguyu uyu nguyu uyu se ni umuntu uvuga bwira nge nsiye turi kumwe nageze mu yimushaka ko nsoma nyine nakeretse ko ushaka ko nsoma nyine nkuko n'umuri nawe wakomeje usoma oya ngabishyire muri nge none okay uyu ni igufa ryo mu magufa ya njewe vuga nyine ubivuga ko ari njewe cyaho ufite undi uzashaka okay ubwo aha okay nabyumvise Claudia ni igufa ryo mu magufa yanjye amen Claudia ni igufa ryo mu magufa yanjye ni akarako mu mara yanjye azitwa umugore wanjye kuko yakuwe muri njye aka nakangurira byuko nyine one day nzaba umugore wawe nyine tukabana tukabyara abana yego bo bihumurere ga nanjye mba mbitekereza pe kandi byose no gusenga birashoboka akakure ko ndumbwiye ngo nsabe umurongo karo ntekereza meze mutera solo Ndiye nkubita kagutwara ku manya no mu rwego gucifa neza neza. Umaze imisi urwaye se? Oya na ama sport menshi kwa kwirwa muri gym ubuteruye ibyuma kugira iki. Mutaye imbaraga nyinshi wiruka mu gatege none uri kuzikana. Ariko uzi imbaraga wari ufite wirirwa usimbuka umuntu wese muhuye umukubita sinzi none indirimbo wakundaga kubyina ubu ngubu wayikwibutsa ntago wayibuka. Ari kuko ni cyagiye twamusegeye. Umuntu wese wakuvugishaga wategwe yigira ngo baba niba umudayimoni wa baba none uwa wateye ibyo bintu kwe narabitinyuga kwe nuko nyine nta kamera yabaho ngo umuntu nako nuko nta kamera gatwaga dufite rero mwakoze kuza yashoboka nyine cyane ko mwari kuba bize ariko nyine kubera ubwitange bwanyu n'umutima mwiza wanyu nakoze kuza gushimira oya jewe pana byo kugushimira nze ka bantu nzoza nyine muri mariage yawe hasa bari abahungu bafite amahera nawe kupanyira bafite amahera ya bro ako peri wewe nabo cyo hinduka mpinduka gute je nabwe nzabuje kwigurisha se nzabuje mu bukwe yawe hano mwumva no kwirwa ni drapa nta numuntu hari wa danje bro atugomba kumena mu note nawe ehare reka reka je nari rukundo ndi kubyumva ni izina rya Yesu ntayi hawo rya hene ndugutumiye hano soka gye genda turi mu nama atanyamba
Genda turi mu nama ari. Jira kukigeka. Data nde? Eh? Ari kurasetsa. Data ngo nde? Nyambo. Waki. Wanda. Wanyo kuvugana nawe. Wanyo kosa wano wanyo. I'm going to go to the house. No room, you go Sanago, and I kiss it. I hear you in a human bring a female memory. I'm glad. Oh, yeah, Kuba, you need you. I'll go to a duke, Gushimi man, a child, and you need to a duke, Gushimi man, because Oko, Ida Nagari, Mirimoyumo, Nagarichi, and whoever could imagine a quality in Wakorachi get achieved and not go to Gatun go to Senga, Arikurafu Guti Imani Mimbaraga, the Sengation. Hey, the Havge Agachir in the eye. Kuko nyine tuba tubizi uko isengesho byose dukoze Imana iri hagaciro ariko hari bitinda gusubizwa ariyo mpamvu bamwe namwe bava mu masezerano bakumva ko Imana idakora ariko niba usubijwe vuba gutye niyo mpamvu tuba dukwiye kubishimira Imana kigaragaza ko imbaraga z'Imana zigikora soroban kose uri mu bimenyetso gusa meze neza nashimira Imana ubu ndumukomeye nyine biza kananira uko kuba manaye muri gym nyine Sibindi byose biragenda. No, ndumva nta kibazo mfite kabisa. Ahubwo ndashaka kubashimira no byimitse bimve ku mutima tu. Kubera ko ubwambere najyaga numva ari nka filime. Hano akangira umeze nka filime, yanambura agatenge, nkirwa ndirimba, nkirwa sakuza ariko sinigeze sinakubwira ngo niko bimeze kuko kunyuma umutwe wanjye iyo flash ntabwo nyifite. Yego. Gusa icyo navuga meze neza ubu ikintu mbanekereza n'umukunzi wanjye gusa nta kindi. Uko se wa mugani tubwire bigeze hehe we numukunzi wa muteretse ute nyine warakize ukimara gukira byagenze gute nuko nuko gusa nago nakubyanga ngo nyimara gukira mu byagenze gute kubera ko already sinigeze menya ngo nararwaye gusa icyo nzi cyo nuko umunsi nabako nakubonaga nambaye igitenge uri kuri rabo ndakwiyamye But no, the rooms on your check and an abuja, any hanging in the dish. Now we're in cause I saw Angamira. To do with the new way. No, I can't talk to the other cause of the jumbo. I don't because we took any moon. Yeah, go out. No, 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 urumva uko rero turi hano n'abakobwa havuyemo nzayino kabisa ndu umugore yitwa nde nyina nzayino nzoyino rero abandi muzanyambarira jojo niwe marene wa tete tete
Agaseko ka Yuda. Ndakomeza nyambo. Umukobwa wenda tuzuza muzamura abakobwa bane uwo muto ari kubona hano yigize ikibazo nyina rwaye ntabwo abonye ko azagiye kwa muganga. Wa munji mbuje. Ako ni mwiza. Ni nana. Ni nana. I was like, I'm going to go to the house. Jumi nzaguru cyanje tu gusameze fresh nta kindi kibazo gihari tu oya ndabibona kumeze neza rwose ahubwo ndatinya gusubira mu rugo kubera ukuntu numvaga ngo bakiriye amaga ibintu byinshi inkuru nziza sesoro wenda tutagiye kure wowe ubwawe mu mutima wawe uba wumva ibintu byo kujya muri bira bintu byo kuroga by'ubugizi bwa nabi wumva byarakuvuyemo kuko imana yaraguhanaguye guhundi mutima wa nyawo wa kimuntu muri make nk'ibintu by'uruzi ntabwo nshaka kongera kubivugaho nubwo nshaka kongera umuntu ubinyibutsa ndashaka kumugendera kure kubera ko ikintu nifuza ndifuza kuba nashaka akazi atira imbere dore ko wambwiye ngo nasaba afite ubukwe nanjye ngakora ubukwe n'umugore wanjye ya nuko kabo ufite passion ufite vision wow hagataho rero hagataho usanze turi gusoma ijambo ry'Imana uko burya ahantu hatuje nk'ahangaha iyo uhicaye ugasoma ijambo ry'Imana wasoza ugasenga birushaho gukuba connecte n'Imana kuruta uko wabikorera ahandi hantu hari hose hari urusaku cyangwa se hari ibindi bintu birangaza ahubwo niba ntacyo bigutwaye watwegera tugasoma ijambo ry'Imana tugasoza tugasenga nuko nko kwerega gakiza akagenda kaza nta muntu waravutse akijijwe birumvikana ahubwo wenda tuzagasomana ubutaha oya niba ntacyo uri muri ihuta naringize ngo wenda tumarane umwanya muto wadusoma ijambo ry'Imana ariko niba wihuta nta kibazo gusa muri make next time tuzajyana no ku rusengero ni karibu te kwitegura nanjye kandi nima no kugura n'imyenda nyine muri kimwe tuzatujyana yanogira ikibazo gusa Dave warakoze ndakwishimira cyane kandi mwo kuri ni Imana ikwiye gushimirwa niba yabikoze ya rekanye ukiri mu rugo rero nanjye gikwita ku mushiri wanjye yego kandi Imana ibarinde Nawe mani kurinde. Ugira umwuka wera gakiza umwuka wera n'ubundi. Ugira umwuka wera. Oya mikiye kwatukurikije karatuje cyane no mu buzima busanzwe. Wagatangira ko batanishimye. Bino wakunze. Nakuzana ba imiriro. Kwera ko yahoze. Hewe nawe ni yoroshe. Miki nawe ni wuzo kurika. Ni wako hafise maria jira umwa kuta. Asistiansa na mjane. Efti kiasi wita kuzama na muka. Mbiza. Daku ya mnye. Kwa shmian. Kanigende. Nukwambia we. Ben. Mandu mwende. Mwende. Tabira jara wa nyani ni wawo. Ben. Nura ndabira sendi ndabira. Ngomwihangara base turangize inama y'undi mwana. Rata warari kutubwira ibintu byo kwibira. Ntabwo muzarwanira mu kwe bwa. Oya oya. Eh ariko nyambo ngiye nyine wenda nubwo nzakwambara ko nzayinu. Akabaza nzaza mu kwibira. Kukitwa gute kijya? Uko se warese undi mwana peri. Pepe niwe. Ndarangije kwabwira ko kwa gatanu muzajya kwipima makanzo.
kareba nyine niba natabakwira bakabashyira kuri tayi kwamusa neza musirimutse kandi ubwo nyine ntitazayikunda wenda bitewe n'ubushobozi afite azihangane uko ni bwo bushobozi nta kibazo tuzazikunda ahubwo ntangwara ni furama ndabona guca mu ijambo agakanzu ko muri mariage pasura wayo igira he ah niba ipasura iri imbere ah ego haza barimo bakicu n'abasaza bakicu se twe kuko rwa unda nsabi no gabakecu erega turi mu uja bari ariko bamba ko bashaka ntakintu nacyo bazi ikindi nacyo irinja muri yindi sha ntazo umuntu wa makeup frame atazo ntazo gi umuntu ambona se kuno wa makeup azabare ko umuntu azishirira kuri makeup nacyo yawe ego shapeli ego nibashaka makeup irahenda nta kibazo ndabizi ahubwo se uyu mutwe uyu muntu tuzagukorera iki kugira ngo ndarike uta urakoze muzayingurira nyene inde okay uzatugutiza oya tuzagutiza oya sashike ndirike tuzamutiza muzani oya tuzagutiza nangwa yako na perike ukoreshe ninzara nawo umusirimu muzani ndebera inzara ziwe nje inzara oya ukoreshe nawo utwara ukagura oya tumeze oya ko barasize basneze oya nyamba ukoreshe inzara cyanzireke azagenda gusa oya zamukoreshereze from daba zinakoreshe muzima twereresha adusha utuzatwera twivye ari ku shutza busaneza from oh no so bas konenje ukureba ibaze umva man kumana ubutangiye kunyicaza ku muhanda nari nigiriye kuri boutique imeze biteze ntisawa oh no iki se bureka gato umaze gusaza urasaza wumva kwiyakira byanze wiyambika imeta inde wiyambika imeta wowe nasemwe kubona akiyambika imeta nakiyambika imeta y'ibihumbi magana ngahe wowe cyamva wagiye urayigura cyarano wayitereye ku kigabo wagiye kuyeba ukahita batereka nge nyambara basi niyakire ko ntagumiwe yes uzaguma muri ibyo none nina nagutumira ngo uzunyambarire ha bukwe wowe juvanu ibintu byarengaho I'm going to go to the house. Uzakwihangana n'imico yawe nzi nuwahe ahubwo se yabuze abakobwa beza ariko mani se mu type twari dusanzwe tuziranye uri kumva dusanzwe tuziranye twasangiye amayoga ariko ngiyewe namubwiye ko nahindutse ndamukonfirima uri kumva hanyuma ngiye kubona mbona arambwiye ati umva ngiye kugukura imihanda nkwambika imeta ngo ukureho igisuzuguriro uri kumva wowe je wunduranya mbarira nubwo ntana inumita ntameza tatari burenge utanyambariye nuko nirenge n'ukuri ntago nabyemera ahubwo se nange kuvuga ngo uzambera marenere kareke wowe uzakora muri service sibyo akose mana ngenzira iki siko mu bakobwa tuziranya n'injye usigaye humura sheri igiye cyawe kizagera buravu baravuga ngo buresagira wa gatandatu we ibaze ko nangiye kubitekerezaho nonewe ijana ku ijana ari uko mbonye wambaye imeta reka umbwire miki bura rero wowe ikintu ugomba kubanza gukora ndeba hano ikintu ugomba kubanza gukora ni ukuba seri y'ubwawe kuko bari abahungu bose muziranye sibyo uri kunyumva sha miki nyikiriza n'ubwo uri kunyumva umva inama zanjye urabona abahungu bose muziranye barahungu bose muziranye nabo uko babona batari seriye aba niko bakubona ko utari seriye banze ube seriye pura hari uzatera intambwe hari ukubona nyine akumva arakwifuje ariko akabona ntabwo uri seriyeze uri kumva banze ube seriyeze muri wowe wikuremo ibintu byose hanyuma wigirira icyizere urebe ko hatarigira umusore uzagatera intambwe akagupropoza rero uri umukobwa mwiza nta n'ikintu na kimwe ubuze cyatuma umuntu atagushaka ariko mikireka nkubaze akabazo reka nkubaze kansubize ubundi ushuburara ntabwo kurusha nari wanzanye muri bino bintu none hanyuma ngiye bigenze bite kugira ngo mpinduke mu minsi ingahe umbona nimita nuko nange nabaye seriyeze
paseri Yesu umenye amagambo uvuga umenye imigendere yawe umenye uko witwara unasengereka ibeshyo kirishemo ndikorera iki ko twiyonze komba na se muhagaze petri kuganira none mbwiranye nakubwiranye ngo byagenze gute ngo yagusabye mbabazi musaza wawe yego yarazinsabye warazimuhaye shana ramubare mama nabonye nawe ndyo kugira ibintu nambara kandi tuvukana twari yunze nta kibazo dufitanye byizere se cyangwa arimo arakubeshya nawe uhise wemera gutyo akoma nambeshye ko nkamagaza degareje wababaje umwana wanjye numva nange agenda karanyisha nk'umuntu mukuru nari nizeye uri murabyumva akuna wenyitse ahindutse cyangwa wagushizeho ibintu by'uburyarya nawe uremera ugira ngo nta buryarya mama se uburyarya ubona ko ari uburyarya mfite kandi wowe ntago njya nkwizera cyama mwizere yansabye imbabazi kandi twariyunze nta kibazo dufitanye ntacyo aho noneho ndabyumvise none se ubwo ngubwo ko mfite gahunda yo kongera kwigendera ubu noneho ko nshaka kumva ngiye kuguhereza ikindi gihano gihano se kimeze gute mama urabizi ntago umuntu wamubabarira ngo umubabarire utamuhaye igihano kimeze gute se ha igihano rero ngiye kuguha nuko mike ari ugomba kuzajya afata amafaranga y'abapangaye ibyo urabyemera mu gihe kingana gute ibyo se birakureba igihe cyose nyine kugira ngo nanjye nzabenye asubira nyine se uzakomeza afate nese ntago wasabye imbabazi nese hari umugore wayobora urugo burundu gutyo kuko mama nawe tekereza neza njyewe nakubwiye ngo niba wasabye imbabazi bigaragare ko amakosa yose yari akuriho kandi imbabazi zigomba kujyana n'igihano njye ni igihano ngiye kugwa kuko n'ubundi ngiye kongera kugenda hanyuma sinzu nizamo imidite urakeka mikazamera telefone se ntago zibaho azabimbwira abo ujya mfata n'umwana yesu uri mukuru yego mana kintu ntabasha ubona akantu wangiritse nkasanisha nyine tubihereze igihe miki ntago ari umwana kandi nawe ntabwo uri umwana izo ntago ari inshingano zigoye kuri miki ku buryo atabasha kuzikora cyane siko bimeze miki yesu ubwo mu gihe itaro rizaba ryahiye n'inzu zashyiraho kwishyiramo si ibyo biragurira byane wowe ntabwo uzaba uhari se ibyo ndagira izo nshingano zifata igihe gito noneho nzajya nzasigara ubu se ntabwo yakwishyuza amafaranga akagoreza amafaranga mukagura itara warangiza iryo tara ukarimanika hanyuma ni igihe adahari yasinze ninjura nk'abapanga iyo kadutera mu gitondo se ntabwo hahari uzabyuka uzubikora ntabwo si kucyo umupanga iyo batakihanganira ngo buke aba yafite abashyitsi iryo joro ryabariye se yakumva ko uri buve nyine wenda njyewe icyo ushatse kukubwira cyo niba ari imbabazi wazihawe niba ari ugusubira mu nzu ugomba gusubiramo ariko kuri kondisi imwe y'icyo gihano naguhaye niba ubyemera usubire mu nzu niba utanabyemera nta yandi magambo ushaka kwirirwa mvugana nawe ikindi kandi niba ngiye kugenda miki nzagaruke nsanga warabonye umugabo uzunyereka umugabo hano si byose namubwira ngo shaka urimo urabyumva ibintu byo kwirirwa ujarajara ndabihaze uzagaruke ngewe ubwanjye nzagaruke unyereka fiance wawe mama hazabanza nawe ubwawe ugomba gushaka umugore nsi ndashaka umugore ntarubaka inzu icyo mbabwiye cyo ibyo ngibyo ntabwo ushaka ubyumva za n'umugore bya bindi hana yandi magambo uzabanza ushake mwana